Nshaka ko atubera, ambera mushiki wanjye, akakubera umwana. Wabuze abazimu ujya gushaka ku buryo unzanira umuntu w'umusazi? Reba ukuntu asa. Ndamuzanye kugira ngo adufashe cyangwa natwe tumufashe. Urumva? Nose wabona umuntu mu muhanda asa nabi? Reba ukuntu ari umukobwa mwiza. Mwiza koko kuri wowe. Reba ukuntu ari umukobwa mwiza. Murekere mu kimoteri. Mama, mfasha, ni ukunda kwinginze. Nangiranye uburushyi nkwitaho so adahari, nkubyara bingoye, mvuga ngo uzamviramo umuntu ukomeye. Reba ibyo utagiye kunzanira mu rugo. Nzabwirwa n'iki wowe ko ejo utazasara? Ntuzavuge igitabo utigeze ufungura ngo urebe. Nk'uko nawe watangiye kuncira urubanza, unyita umugome, unyita umwana mubi, rero mutazi ibiri mu mutima wanjye, nk'uko nanjye ntazi ibiri mu mutima wawe. Nshaka ko atubera, ambera mushiki wanjye, akakubera umwana. Wabuze abazimu ujya gushaka ku buryo unzanira umuntu w'umusazi? Reba ukuntu asa. Ndamuzanye kugira ngo adufashe cyangwa natwe tumufashe. Urumva? Nose wabona umuntu mu muhanda asa nabi? Reba ukuntu ari umukobwa mwiza. Mwiza koko kuri wowe. Reba ukuntu ari umukobwa mwiza. Murekere mu kimoteri. Mama, mfasha, ni ukunda kwinginze. Nangiranye uburushyi nkwitaho so adahari, nkubyara bingoye, mvuga ngo uzamviramo umuntu ukomeye. Reba ibyo utagiye kunzanira mu rugo. Nzabwirwa n'iki wowe ko ejo utazasara? Ntuzavuge igitabo utigeze ufungura ngo urebe. Nk'uko nawe watangiye kuncira urubanza, unyita umugome, unyita umwana mubi, rero mutazi ibiri mu mutima wanjye, nk'uko nanjye ntazi ibiri mu mutima wawe.